Umwarimu yabajije umunyeshuri witwa Manzi ati: "Urumva wifuza kuzaba iki?" Ati: "Nshaka kuzaba umucuruzi ukomeye, nkajya nkora za Nairobi na Dubayi, kandi nkazajya nkorera ibiruhuko muri Karayibe na Pacifique." Mwarimu noneho ati: "Ndumva ufite inzozi nziza." Abaza na Pamela ati: "Wowe uzaba iki?" Umukobwa aratekereza ati: "Nzaba umugore wa Manzi." Umusore we yatinyaga urupfu, noneho aza guhura narwo, arujyana mu kabari gufata kamwe, ajya kurugurira nyine, birumvikana. Nuko urupfu rumaze gusinda, arwiba lisiti y'abagombaga gupfa, asanga niwe wari utahiwe mu bagombaga gupfa. Nuko ahita yikura kuri nimero ya mbere, yiyandika kuri nimero y'inyuma, number last. Nuko urupfu ruzanzamutse, inzoga zimaze kurushiramo, ruramubwira ruti: "Uri umuntu w'umugabo kabisa, wanguriye ndavamvagara. Ku bw'izo mpamvu rero wari nimero ya mbere kuri iyi lisiti, sindi bukwice, ngiye guhera kuri nimero ya nyuma." Nimwumvire uko byaje kugenda, kuko inyuma aho ngaho niho uwo musore nyine nyagusengerera rupfu yari yishyize. Muri bisi, umukobwa wari wifitiye amabere manini, nawe yambaye twa twenda tuyerekana neza, yari yiyambariye ishapure, umusaraba utendera hagati y'amabere. Nuko Joriji nawe yari ari muri iyo bisi, agenda yirebera ku mabere. Wa mukobwa aramubaza ati: "Niko uri kwitegereza uyu Yezu wabambwe ku musaraba?" Joriji nawe ati: "Oya da, ndi kwirebera bya bisambo bibiri byabambanywe nawe, kimwe iburyo, ikindi ibumoso." Abasinzi batatu bafashe tagisi voiture. Umushoferi aba yabibonye ko basinze, yatse imodoka, arongera arayizimya atavuye aho ari. Nuko arababwira ati: "Twahageze." Umwe aramwishyura, undi aramubwira ngo urakoze, uwa gatatu we abamucaniriye urushyi rushyushye ku itama. Umushoferi atekereza ko uwo yaba yamuvumbuye, aramubaza ati: "Uru rushyi unkubise ni urw'iki, ni urwa rubanza ki?" Wa musinzi ati: "Ubutaha uzajya ugenda witonze, dore wari utwishe n'umuvuduko." Umusore yabwiye umukobwa wari waramubenze ati: "Disi, kuva aho wangiye ko ngusaba singisinzira nijoro, none nayoboye uko nzabigenza." Umukobwa amusubizanya umutima mwiza ati: "Uzajye gushaka akazi k'izamu, cyangwa se uzumvikane na local defense z'iwanyu, mujye mukorana irondo." Umwarimu yabajije abanyeshuri ati: "Ni ibihe bihingwa dufite muri Afurika biduteza imbere kubera kubyohereza mu mahanga?" Umunyeshuri umwe arasubiza, ariko atanga igisubizo cye mu rurimi rw'Icyongereza, ati: "Ni coffee", mbese ikawa. Mwarimu arongera ati: "None se dufite amoko angahe ya coffee, y'ikawa?" Wa munyeshuri arongera ati: "Ni amoko abiri." Mwarimu ati: "Ubuhe n'ubuhe? Ariko ndashaka undi usubiza, wowe wasubije cyane." Mwarimu ahitamo undi munyeshuri. Ubu rero yaje ari simusiga, arasubiza ati: "Dufite Kofi Annan na Koffi Olomide." Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubwo rumwe mu basabiriza yasabye amafaranga umugabo w'umusirimu cyane wagendagendaga hafi aho. Nuko uwo mugabo amubwira ko nta mafaranga afite. Umugore ati: "Nta na 50 ufite?" Undi atashwi. Umugore wasabaga ati: "None se uri kuzerera aha mu biki? Waje ukanyicara iruhande tugafatanya gusabiriza?"